Samuel Eto'o fils Fifa mubwiye yuko ahagaritswe amezi atandatu nta hantu na hamwe agaragara mu bikorwa by'umupira w'amaguru muri Cameroon harimo no kwitabira imikino itandukanye hayi arabahatera politike nyine basanga basaza batabaje umuvandimwe bifaza mutubabarire umugabo ashaka kwemereza kwibora kafu yari yatangiye mutubabarire numwe amatora azaba ryari numwe influence ntiyaratigaje umukwamberera byarangiye baramutsepara musoje cyangwa usanga bahamaga ngo ati mutubabarire umuhungu rero numwe influence nabizamo mu bintu azadutsi yari mvuze official ko aziyamamariza wewe rese ko nawe kandi yarafite amahirwe nawe arikagira amayeheri nawe n'umunyamayeheri ushaka gusanga ari nk'amabara yakoze ariko nabyo ntanakano ko kumutangira atajya muri kafu nawe ko kaba kari uyu muntu wamutsinda muri kafu ariko munamwe ibyo yabivuga yisa wamutsinda kwa ni n'umunyamafaranga ariko mbona mwibyo yabivuga gitugiye umuntu udatinya kuvuga yari yaratangiye kuza I Kigali se kureba gitugiye umuntu udatinya kuvuga ngo bazamushyigikira yatangiye kuza hano rwose avuga ati mu Rwanda rumeze neza nta majwi baba bashaka guhamagara kugira ngo bantuza ijwi rya wa ryanuza rya abarifite nyine Ego Eric nize kuyamubonye cyangwa yaje kuri finale niba taje kuri finale niyamubonye ntamuzi yagomba kuzahabaye finale kujya mubone kugira ngo mubone ugiye kugira ngo ubone boss wowe bizakunyiza ariko nibyo mu big boss baza kumikira ifatika Prezafe nize kuyaje ngo kuri finale ndamwemera cyane yaravuze ati geza ageza kuwanyu bari bugitange nakuvuga ngo yena ngo uheze muri kuvuga Ese ko mutamuvuga muvugira bivumbi kumuvumba Eto ni urumva gerago nti ko yaje mu Rwanda gushaka kuvugana na FAI na ha nabazaga yaba yaraje nta iyo kandidatire se ko yarayitanze kuyobora ariko yaravuze ko abyifuza Oya yaravuze ko we aza oya ntabwo yavuze ko abyifuza we yabwiye RF ko aza aziya mamaza kuyobora cyangwa impamo muri Afrika eh ubwo bamuteguye ariko none umunyamaherere aravuga cyane baba oya ikintu asa nkaho yazize azize kimatch ya kimwe cy'umunane kirangiza cy'igikombe cy'isi cy'abagore tengeje imyaka 20 yahuzaga ikipe y'igihugu ya Brazil ndetse na Cameroon yabereye Bogota ni ku itariki ya 19/9 bamuje kuzitabira imikino yose amakipe yahagarariye Cameroon yaba mu bagabo no mu bagore azaba yitabira mu mezi 6 ari imbere ntabakwiriye kujyayo cyane twajyaga tumubona yajyanye na Cameroon muri za Kenya n'ahandi hatandukanye ntago byemewe meza 6 ariko za kese z'ikipe y'igihugu ntizirimo zo kwakwirukana umutoza n'abana bihuri ini kese yakoze kuri match y'igikombe cy'isi sahita arategura abanyarigeria nta visa yemerewe ijya muri Algeria n'indege yiwe arimo ntiyanyura hejuri Algeria Samuel Eto'o ebana yaragiye muri Algeria Cameroon ibura Algeria na Cameroon ni mukino hatana igikombe cy'isi kujya mu gikombe cy'isi cy'2022 ya playoff yahuje ya playoff cyitego cyatokoye kambi abasifuzi match bayicurikiye Algeria mu rugirumirwa tokoye kambi bakubita igitego ntabwo bigeze batangaza ikintu n'urago niba byarabaye simbizi ngo yihinje muri vestiaire ngo arabatreze mbonje bwambara amasaha ya oro Oya sivya n'ese n'uzarifite umutaramo zipizi oya ngo ubundi Eto'o mbere y'umukino ngo yabanje kubwira abanyarigeria ko ngo we ameze nk'ari ubakiriye ku kibuga ko abakiriye nago bamutsindira muri Algeria urumva bari bamutsindiye mu rugo nibwo rigo Berisong yakoze ya Cote d'Ivoire yitekereza ko uri mu bibazo sibwo uri mu bibazo ahubwo yitekereza ko utabirimo nibwo ubirimo Maji kuri kiratoko ikambi yagishimo ku munota nka 95 gutyo cyo kubasezerera Algeria ntabwo bigeze batangaza ikintu yakoze ariko ngo na makosa yakoreye kuri match ya 1/8 kirangiza yahuje abakobwa ba Cameroon batarengeje imyaka 20 ndetse n'ikipe y'igihugu ya Brazil mu gikombe cy'isi batarengeje imyaka 20 kirangiye ejo bundi cyatwe n'ikipe y'igihugu ya Korea y'Amajyaruguru itsinze ikipe y'igihugu ya Japan aboneye yarakubise nk'umuntu muri vestiaire ntabwo bigeze batangaza icyo yakoze Eric Scandal ndayibutsa wana ndayibutsa kabisa ntabwo bigeze batangaza rwose Meza taratu ni makeneje. Atajya kuri match ariko ndumva ari mu bikorwa by'ikipe z'igihugu gusa. Namaya n'amakrebe. Ubuzima bwo zakomeza. Igeza ko kiba tari cyasha. Eh ni cyasha ni cyasha. Gutangira gukwanduza ntago bisaba ngo ntago ari ukwanduza burundu. Bateye bahera kuri duto duto.
Uwa sanga basa za mulika fuwa hama gaya watanya wana muturuwa na uyu muno nara muka tuja mwizaga. Kandu bugo bjara njiye nukwe lako kuko kuba ubwo chacho njine. Uwa utache mga mumichono mnifatire buvuyeho. Buvuyeho. Uwa basa za mwara mute guye. Uwa katariku uyu muno. Kachinyara jiazani maa bro. Kasi muhana bro. Mungu mnyanga munga. Wahama gaya mune chifu wa batu muna nago tumuzi. Nabu wabukura mumitukwe ya. Haku mtu wajibu ye. Mapuro. No mukomuka tureta ndukaje. Nibwo kwemera banje igisubizo cyiza kirenze ibintu byo. Yaravuze ati ariko se igiza gisobanutse cyangwa ni cyiza. Kirasobanutse pe. Umuntu yaravuze ati ati nibyo mu mapuro urumwe. Ariko se mu bitwe yacu. Ni gihugu cyabugwana guyo pe. Atari ku byo mu mapuro bitandukanye nyine. Atunyanga mugabe bwo mu mapuro nubwo mu mitwe yacu buratandukanye. Arasirano wagiye. Ukimo wamumeze mutyo ku wambe. Biba byagenze. Reka kugira umupira ndumwe kabisa. Ku isi yose umupira n'umwe ariko ntare. Nago nk'ibyo mwe ako muziko ari umuntu ugize ku federasiyo muri gereza. Muri Indonesia? Eh. Biza baga muri gereza. Ibintu byose kabisa nyamara muri gereza. Sa yasinyaga ku gute suko. Eh si jazana gipapuro z'ibintu byikeneye ko batsinyatira president. Yibera muri prison. Yagaragaje ngo ibikorwa byo bushotoranye comportement offense violation de principe de fair play et incorrection de jouer et officier nyine niki nabyo yakubise mu gifaransa tutumva tayari none ariko ugende kuri ntuza comportement offense uwo ngo ni nieto woneta ariko ariko mu nyungu z'ikiri ahagarariye no mu nyungu z'igihugu rero ntazongere kujyana nawe yigigenda eto rega numuntu wabanye cyane cyane n'abanyaburayi arabazi aziko bategura abana nabo mu buryarya bwinshi yi none seriye madide ntiyamujyanye abana nabo mu buryarya bwinshi yasubiyeyo rero buryo yasubiyeyo ajya kubabwiza ukuri ibintu byabo arabazi cyane ko nta n'icyo basaba usanga imitungo myinshi atari burayi yibera muri kamerone imitungo ye ari mu banyafurika bake bin bagize ubwenge budasanzwe bwo kudashora iburayi imitungo ye burango muri ya migi yose ubona za dolara za ribe utavuga muri zantuza anose ari amazu ya Eto’O azwi muri ya migi muri za gabu yarashinze ikigo cy'ikoranabuhanga muri gabu agura amashya za hafi 70% arazamuka ajya muri bihugu bya zano agenda agura karagura mu bintu bikomeye gusa ya mafaranga akoraga mu burayi yaraza gatabwa amwe mu nanzima kacikara yibye yaraje muri za gabu agura igoramo hariya muri mu kigo cy'ikoranabuhanga cyabo cyitumanaho ashimi migabane kibera nka ari cyo kwijana arazamugaje muri za Botswana amaguramo ibintu arazamugaje muri za Cameroon wabo nta kintu za Togo Togo yaragiye gukora ikigo cyose nta kintu yikeka amafaranga y'imitungo iri hano arayashyira muri Afrika iburayi nta kintu yabasigiye abanyaburayi rero nibo bona uzana ibiciro rya kajyana wanyu gusa n'ubushore ni wabo nimwe nimwe nago mu bincuti cyane ko bagira ngo niyo mpamvu batamushyize mu makinyijana bikinyejana se sinabikweretse na cyane twaturanga ahubwo ni ngira ukuntu Eto’O fise kinyiburayi imyaka yose agakina mu makipe komentere demera Chelsea Barcelona Real akaba turamakinyija na beza ngira nk'icyo kintu urutonde ariko ntitwarwemeye ntabwo twarwemeye nayo niba twarutuye twarutuye amaso ntabwo twarwemeye kuko nanjye rwose harabo bashyizemo natoneka abakinyi 500 harabashyiramo ariko wazashyiritse umutuka wadutondekera uretse ku ijana wabakora niyo karaga ngo narimo ba defenseri 2000 ngo ni gutego yanariza uburyo batwara Premier League nayo yatwaye batari mu badefense ari 2000 muri Premier League uwa bari 2000 bya defense ari Premier League naba bintwa so iko tubose ukabura nabamamadusako ukaburamo karaga nabajimbunda nabajim na wa undi yaguze muri nyawo muri nyarakoza gasha rero ku mugoro kuko igiro boji ni bari giro yarambwiye muri gatandatu bapito bedu aramuzanye reze bunyamuzi ari byaho ngatu tukwaza badefense bwe muri Nantes baramwereka profile abwira ati ntaza hakandagira ko bihamwe ikipe yawe ni mugoro kwa gatandatu yakoze agashya nze ko yatsinze igitego vari yavuga ngo sicyo aragenda abwira umuntu wo kuri bench ati shyiriramo muri komp mu mashini yawe ariza ko yote komp aranje aragenda ayijyana kuri za kamera zose zereka televiziyo arangije ayitereka imbere ati namwe mwibyagindire uri ati kuramo ni truke ya birahura aha nari birahura cyane abaturage batu muri abaturage ba Fenerbahce umva ngubwize uko cyokoza karaka ariko karaka ranye nagakura ndi muri bizimpamvu yagiye n'igitego yagiye afata yabati ibintu vari mu kubereka dore nange ibyo mfite ngaha mwakiye abaturage mwirebe ngaho namwe ni mu ruce atuba abantu barisifura ibiki koko ariko ari umusifuzi wo mu misiri babihanije nta vari bari yari iri ku kibuga
Aje abone ukuntu bimeze ajya kureba mu mashini y'umuntu araza yemeza igitego. Ajya buduri ntiyabikoze kuri ejo ntari. Oya ko ntagwe ntagwe ni kuri YouTube. We ntagwe yarebye ku YouTube. Ntagwe yarebye kuri YouTube. Nabwo buduri yari wa kane ahamagara mu kibuga avuga ati ni igitego kibi. Oya none no kiri. Oya mu kibuga aho mu kibuga aje kureba amaso ya buduri. Buduri yumvaga mugaraga avuga ngo nicyo nicyo. Mugaragari kogereza kuri YouTube bavuga ati iki ni cya buduru n'ujyaka. Buduru asubira yagira ati wowe nagara buduru yari buduskwere wa kane nayo mubeshye. Buduru niwe wafashe umwanzu niwe wakonsirise. Handari wafashe icyemezo. Match yes. Nano na turi yari hano natame. Wa kane yari ndese. Oh hagati yari. Match yes. Wasifura hagati yari. Yo match yarimo police cyo nibuka. Oya ni twagira umukizo ari wayisifu. Nitwa kanje ari ku. Wa kane yari nde? Yari Jean Paul. Uno namubwiye ati titi. Oya sinzi nibuka ibyo ikintu byagenze ariko niki niki wakana Jean Paul yego cyangwa na gato twaje mu kizaro wakana oya buzura ari wakana yari muri yari muri baramuhamagara mbwira ati ngwino kutugurebero ariko igitego kugwa ko n'ubundi ngo cyari cyo sinibuka ibyo bintu ariko ngakirebyo kuri YouTube oya no kubeshya Abduru numwe Abduru arimo asifuza beza neme nago yone kose ariko oya sinzi ukuntu ngo byagenze zingi ni bya bintu byo gukira oya ngo aruranze meni ngo aruri kwitoreza hirya atanasive ngo arahamagara ati gembonye arimo kurana azanye ndi nkuru nawe yene ndi verise yari mara kora tize yari mu match imatch ari nimo harengwa bari bazivuga yene ndi verise ku ruhande kagabari uri kumukoresha iyo ni police yari yakiye ngo ndahamaga ko police yini na bati atari ko giye nubwo nari nibere mu nyitozo hirya mbonye abari makantu kanoze nawe Gaje mu kizero masifuzi beza nagurije Manchester City Newcastle United chamana nyagaza nimumba bari